Ibintu byose ndi kukubwira nabikubwiye kuva kera. Nakubwiye none mbega n'umusore kujya kumushaka ukaba ujya kumusanga wa mukobwa wamuhisemo neza, wamurambagije, ubona ahwanye n'ibyumviro byawe. Nzi ibyo rero byo kumbwira gutyo kwawe, apana, apana. Niho wavuze ngo ugiye kujyayo kwawe, rero ugomba kubyirengera. Byo kumwasa ngo ukwahukana, ibyo ni ibiki? Ntabyo nakumva. Ariko se papa, ko warushye ataruhuka koko, ko nahungiye kwa papa, ukaba uzi yuko mama atariho, uri kunyirukana ngo ngiye? Nakubwiye ngo niba ushaka ubuzima no kubaho, mvira mu rugo usubire kwa mugabo wawe. Ariko se papa, uriya mugabo nkubita amanywa nijoro, ndamusubiraho noneho nanyica? Ariko mama, ngo agukubitiraga iki utambeshe? Nese ni umugabo w'umusinzi, ntashoboye guhaha. Mu iki? Umugabo nyine ni mu icupa rikamuyoboka. Se mu icupa akaza akankubita, akirirwa yangiza ingoma z'abagore. Nuko nyoko Nashoboye yapfuye. guhahira urugo, umwana areba namuzanye agiye kurwara bwaki, navuye aha mbyibushye, reba ukuntu ndi kunga se papa. Nyine kumva mva gicucu, kandi dore ibintu byose nuko mufata umwanzuro mugahuruduka ngo muragiye gusa. Nyoko ko namukubitaga buri kuwa gatatu, yabaga yizeye inkoni, yaba yamfashe neza atamfashe neza, ntakoze akoze, hari n'ibyo yakoze, buri wa gatatu yajyaga inkoni, sibyo? Gukubitwa rero nyine ni icyubahiro cy'abagabo. Nubwo ni uwo gukubitwa kugira ngo amenye kubaha umugabo. Papa, ubu ngubu ko yamvunaguye nta mugongo nyigira, ubu kuko nzaze nirirwa nkubitwa nubake nk'uko wubatse? Yego di, aravuga ati washyizemo umunyu mwinshi, yewe mfashe ibyanjye ndagiye. Washashe nabi, mfashe ibyanjye ndagiye. Ariko nta mushatsi, twavuganye, twarahuye, turaganira. Se ubwashize ntabwo naje yaramvunnye ukuboko kwa Ziba. Byinshi. Ceceka. Ejo njyanye mu Ikindi gihe kabari. nkaza naramenetse ijisho. Iyo ari inogoramo. Mwana warushye ntaruhuka. Uramenye, uramenye rwose. Izi nshuro ya gatandatu wahukanye, si iya gatandatu hano mba reba bwa mbere waje bagukuyemo iryinyo. Iki wakize? Bwa kabiri. Muri ubu buzima koko. Bwa kabiri iryo jisho ryari rigiye kuvamo, ariko bwa gatatu ibere yari agiye kurihaga. Nibutse wa gicucu. Papa, ubu ngubu koko ndabaga umugabo ankubita. Ubwa gatatu ngo yakonse ibere ryari rigiye kuhava. Ubwa kane ngo yakurongoye iminsi 2 mutaruhuka. Ubwa gatanu, iyi si nshuro ya gatandatu utaje mwambwa ngo ibyo bintu byose mwakoze niryo kosa rimwe ryatuma utawakinnye. Uriya mugabo ni inyamaswa pe! Agira kumbwira ngo tugire ibyo dukora, ntiyangaburiye, inzara iri kundya umwana, inzara iri kumubuza, ubwo buzima ntabubamo. Ariko nyine dore ibi byose nyine ni ibintu nakubwiraga. Reba bwa mbere aza kukurambagiza, wibuke neza, si yaje hano nimba yakigufitiye ubushushu n'amafemba, muhoberanye, yari yambaye itiriningi, nimba nta kantu yari yambariyemo, mbone bize biba ibaye ijeki ngutungira urutoki, ntiwabonye iryo poto? Ibuka nakubwiye nta mukobwa uzabivamo, urema uravuga uti njye nta kibazo, uragenda. None rero emera wibagire ibizakubaho byose. Ariko reka nkwereke, reka, kubera ko ejo yanjanye mu kabari yanguriye amacupa ge 9, namubaza insirone mu rugupiki, arambwira nsanga ni wowe ufite amakosa wa kintu we. Ubwo yajya gutsindika inzoga, gutsindika Primus, uhita avuga ati umwana wanjye nushaka uzamukubita. Tunavuye twumvikanye ko atazongera kugukora. Rero mfasha umvire muri rugo nta Ntabwo nshobora gusubirayo. Kugira ngo nsubireyo najya Nyabarongo ikamona, najya kwiyahuraho kugira ngo nsubire muri ruriya rugo. Ntabwo nakomeza kuruha kuriya. None urabahute ko nanjye ubwanjye kumenya ibondo ryanjye, nanjye ari umusaraba, nanjye ntishoboye kwibeshaho. Reka urindwara ndi gutegeka ibijuma nk'amafuku, tekeza kuri irisho nagakwiye kuri iryo cyumweru hano, ariko kubera wowe dore ubu riraye rirangiye, ugiye kundaza. Rero mfasha usubire kwa mugabo wawe, wifate neza, nagukubita wumve ingumi ipfukunye, sibyo? Nagutuka. Ariko papa, ku buryo inda nini igiye gutuma unyirukana? Ibitutsi ntawe byishe, inkoni ntawe zishe. Ubu ikibazo ni Batini. irisho tugiye gusangira. Nubwo yakwica ntabwo wapfa gupfa. Gicucu yarambwiye ngo iyo atashye yanyweye, sibyo? Okay, pa, reka nitere icyuma, sibyo? Oya, dore. Reka Dore. nitere. Oya, ariko oya, habe. Niyo Habe. birangira. Oya, habe. Habe. Agacucura. Nta mpamvu ufite. Ngaho mana koko. Nta mpamvu ufite yo kubaho. Mama, kuki wansize ukansiga? Muri uyu munwa. Munsi nyoko sinamwishe, yaragiye nako kandi ntabwo yagaruka. Kuki nashatse urugo rumeze gutya? Twihangane rero, ntabitarangira wigarura kandi nyoko mu kanwa kawe. Nyoko twapfuye kuri aya yambaye igisarubeti, nahise mukubita umunigo. Mbabarira, mbabarira, nzakora ariko sinsubire kururira mu Muze amaherezo kujya kuruhukira umutwe wa mwana we. Papa, ndakwinginze papa, niwe mubyeyi nsigaranye. Hajya ngo araranaga umuhoro ku musego. Niwe kiraro nsigaranye cy'ubuzima papa. Papa, ndakwinginze, ndakwinginze papa. Cyo ziba. Ceceka rero. Papa, ndakwinginze, ntabwo nazura kuri uriya mugabo, arankubita cyane papa. Cyangwa teka, teka, ntacyo ndongera mbikurikirane ukundi. Ntabwo nazubira. Agateka sikarindagira fata isafuriya uteke. Mana, kujya agahinda gashira kandi kageze ibagara. Reba ukuntu washatse ufite ibiro 80, ntugarutse umeze Kuki nk'inyoni. wemeye ko ntiwabingana gutya mana? None amaherezo, inzoga rero naraye ntikaguye, namwemereye ko ejo asubirayo, none biragenda Papa, gutya. ntabwo nasubirayo papa. Okay. Ndakwinginze. Ngo ndajayo andongore. Mwiriwe, mwiriwe. Eh, ceceka rero, waceceka nkahano ndagiye. Musigaye mukina ikinamico. Kirasi, ceceka aha, ndagiye usubira ku gatebe, haguruka. Kiregwa. Eh, Aze murimo gukora museke we. Eh, komera yorohewe. Sunashi. Ndakundoheye mwana. Muze muri mu biki? Impamvu irarangiye, ndagashaho. Niyo se itumye muri cyangwa sha? Oya, bajya mu cikoni, jya mu cikoni, jya kubikora mu cikoni, jya mu gikoni. Iyo mukoze ibiki? Yewe mugabo we, abagabo barabona, abagabo barabonaga. Uru ni wanjye, yewe wa muntu we ta man. Kahorya se mumbona Ariko wewe wabanye ute n'umugore wawe? Tubanye neza. Oh. Ikibazo ni iki? Jya urugo rwanjye rero mba rubagamo abazimu mwabana. Urugo rwawe se ugira umugore? Aho niciye umugore wanje nta mahoro nkibona nk'urugo. Wayakura he? Dore no mu bana tuzijya rungu byanjye bibiri, kimwe kiri Mageragere, ikindi kiri iwawe. Ni Sibyo? amahoro y'umunyabyaha. Dore wari uvuyemo no muri mushiki wawe n'uyu mukobwa yahukanye aka gatandatu. Akana ko kitwa. Bwa mbere yaje bamukuyemo iryinyo, ubwa kabiri azi ijisho ryavuyemo, twashizemo iry'ihene hano, ubwa gatatu yaje ngo n'umugabo we yaconshomye ibibere rye. Nimba bari kurwana, mwa muri kurwana mwa cyangwa mwe mwizihiwe, nubwo narabaza ari kurira ati: "Dore umugabo yandumye imoko." Cyo rero bagenzi banjye, ntisubiremo ibi bintu byo byaba bitumye utaha. Ubwa gatatu haraza ati: "Dore umugongo baraguciye." Ubwa kane ati: "Hey, wa muntu koko ubu nzamenya ndabigenza gute?" Wamuvanye se kuri icyo kinyamaswa? Nuko Akaza akicara iwawe iwawe. Habe nyine uko byagenda kose, kuba ku rugo nta ukwihangana. Nibamwicaze iryo, nibamwica uzunguka iki? Nasange yonyine, none aje ngo kuba hano, ndetse araba hano ntajya kwibeshaho, biri kunanira. Rero kankubwiza ukuri, bitekerezaho ushakisha igisubizo aho uragikura. Ibyo simbireyo, ejo nakunywereye inzoga basa nkaho bagukoye bwa kabiri. Nyine asangeyo ndi. Eh, Asangeyo ndi. Ruhara we, amakuru usigaye mwana. Uyu ni inkuru yo kumbwira. Eh. Umugabo ubura kwicaza umwana ukamugira inama. Izihe nama ko nanjye ahubwo ndamwica? Uramwica se uba ariho n'ubundi? Mbese ntabwo urugo rwe bari bakondesheje rero, babaga mu nzu y'icyumba na saro. Iyo saro rero iyo yicayemo abagabo batatu bahujije amavi, nta meza agarimo, saro ibaga irangiye. Ntuzi wamuvanyeyo arakora iki hari? Mu cyumba cyawe kuryama no gusohora amaguru hanze, hari aho bapfumuye mu kibambasi kugira barambirize hanze. None se waramubyaye cyangwa nyina yaje amuzanye? Bo ceceka wa mugabo webwe, nyine ni umusaraba naragwakiye. Na musaraba ubwawe. Mu bibazo. Uzi ko nawe urundi musaraba, ukaba n'imva, ukaba n'isanduku. Umwana arababwira ibibazo aho kugira ngo mwumve ngo azasange. Nzagire neza, nzagire. Umwana umugarure. Sasa ibyo ngibyo reka tureke kubitindaho. Eh. Mbonye ikiraka. Ubonye? Mbonye ikiraka. Ndagira sha. Mbonye ikiraka, tugiye kurimbagura Itatu ziriya rwagati, ucunye urugenya, utange imbukusi ukiboneye. Kurimbagura ziriya nsina za ntuza za zirimo kirabiranya. Ndagira sha. Eh, tuzirimbagure, zajemo ngo kirabiranya. Ese uriya mugabo Kiba ufite ya hene yawe. Agiye kuhahinga iki? Ubu iyo uba ufite ya hene yawe, tuba tuzirimbaguye, iharisha, none nayo warayiriye. Ihene iryaga ibivovo. Ntabwo nsinzi n'impamvu utabyibuha, man. Gusa buriya bivovo twaje turaje twabijana nuza agashabizi. Ugashyira agashabizi ibivovo. Uragashira. Utashyiramo Make uragashira. Ibivovo uzi ko kirabiranya, bisaba guhita ucukura ukayitabaho. Ingo shana kwaba ari gukwirakwiza indwara, ibaza itungo rikiri ugasanga inkirwaye. Cya cyana cyo Kirabiranya. Kwanuza ngo nerisa kibone ibitoki byanekeye hejuru kubera kirabiranya, kiratemagura inda, gifite indi rutiya. Uramwa ntiyigeze kurya isamaki mbisi akayirangiza. Wa Nk'umurima yarahikiye. Wa mwana ahubwo niba afite barumuna be, sinzi isomo bazamukura. Numvise ngo Numvise ngo bajyana gitanu. Ngo abo baramumanitse, bagiterekera ngo uriya mwana baramuteze, niyo mpamvu atuzuye. Yego, niyo mpamvu bagira n'amafaranga. Buriya bajya ikuzimu. Iwabo iyo bagiye guteka, ntibire n'irindi banga, ibyo babisigaga bidatetse ari bibisi. Uvugishije ukuri. Uzi uwo mugeze ari guhekenya ibintu z'ibirayi bibisi. Butamisi. Igitoki ni ukugihekenyana n'ibishishwa, ngo amakakamara ngo niko kajyaga mu nda, yakumva yaguwe neza wa. Kiriya kigabo ko gifite amafaranga, cyarekeye aho ngaho ikuzimu kikahareka. Ariko wabona buriya butunzi bwabo mwana, uzi ngo ubwo butunzi babuhaguje. Kenza kuri peti. Iswa ajya gupfa n'uwavuze ati izuba riramutse rivuye imburashuho, imisozi igakumba, ngo bitagiye birageraho niwe uzajya uramenya iyabo n'iyabura. Ntuza si Secoko so wavuze ngo nyabuneka nubwo ntari nagenda ariko ningenda, ngo igihe inka zizaba zigezwemo na ruryamo na birenge, ngo bitabaye ibyo byago niwe uzamenya igicuba cy'abana, ngo ejo Geregwari rero twagera mu rutoki rw'abandi, Geregwari, izo nkuru ukazigabanya tukarimbagura. Basi none ngo ako kazi gateye gate? Urumva ruba rwa rutoki rwabaho. Uriya mugabo si ubwo araduhangaye, ariko tangwaraga ariko uzaka. Urabizi cyane ko nagiye mu buryo patanamo, uzi uburyo patanamo. Ba Disimasi na ba Stanislas si n'abasekweni n'abaserusi si bo ngo bamwubakiye ya etaje. Urabona turi buruhinga iminsi ingahe? Gereranya. Si nuruye? Ruba urutoki ruri munsi Mu nkingo? Hano munsi yo kuri za vetiveri Mu muheto. zo kwa Karuko. Wenda n'imbwa ntabwo ruriya rutoki wazavamo, wapfiramo. Ntabwo ari rwose, ntaho ari kirabiranya. Wamenye irihe? N'umuringoti wa ruguru nahagiye, nahabonye. Reba, tuvuye hariya ku muringoti, ugacika ubwonko mu manga, utari wururuka muri ruhuru, ugakomeza iriya hirya ugiye mu Kijagi, ukazamukira mu Nkuka, ugeraga muri Ruhondo utari wacurama hano heba. Reba ntuza konkaseri, ruriya rutoki uzi ko abahinzi 100 baharuhinga umwaka. Ntuge sawa niho. Sinkubwira ko ari munsi ya za vetiveri zo ku bwajyo. Mbwiza ukuri ko ari hafi yo. Ntuzi uranjyana mu Ariko intoki zose z'uriya mugabo ndazizi. Fata isuka tugende, namuciye 25,000. Vuna umuheto, wamuciye 20 na bitanu. Hariya ku makawa? Ndakubwira munsi ya vetiveri, amakwaha uranjyana mu makwaha, uranjyana mu makawa kuko uramenye. Yakubwiye se ko ari agatangira rimwe? Kandi ari adutegereje. Nitwe dutinze kugerayo. None ukantera isuka. Ifata isuka. Tugereyo! Abimbwiriye ku kabari. Ariko uriya mugabo agira ku rutoki rwiza rw'ingagamwa, uzi ko ariwo muntu usigaranye ibibindi bya rutumbi, ndiba n'imivure nziza z'indoha. Ahubwo kirabiranya ubundi ziba zisa nk'imineke. Umuntu yanabitwara kwa wihanganye tukabigurisha. Wihanganye se? Ah, bene uwihanganye mwa. Fata isuka, fata isuka. Kanaba isuka. Gira vuba vuba. Niko mbege. Ubaye ufite cyangwa umuhoro turawukura iwanjye, umuhoro turafata uw'iwanjye va duce mu rugo. Umuhoro nushaka oke wuzane, ndabona uwufite, zana. Geregwa ubundi ubayeho. Buretse. Ubu ntuzi no guharura bino, zana umuhoro hano. Kandi ariko Uyu. Hasi iri kurege mwana ejo bundi nahitije ntuza Sedurugu, aragenda nawe ahitiza Semuhara, siko Semuhara ahubwo aho atagendeka kubera Secoko. Secoko rero urana Serumu ntabwo nkoranaga nabo barabaga. Wakunyereka mu myaka yawe 15. Kandi mwana manze ngire. Wicara mu mbabura. Wicara mu mbabura. Ndi kujya manze she. None se izi mbaraga upfusha ubusa ntabwo twazikoresha Turi kujya rero mwa ikuti. None se irakukaye, zivuye, tugende tugende. Uraca mu rugo, uransanga mu rugo, ndabona urimo. Ndagenda rero, naza mu kanya nsagurishije ka turebe icyo kirakasha. Ubwo byinshi. Abaha, abaha. Mwiriwe, mwiriwe. Aro. Mwiriwe. Yemwe. Kumangaga nk'intuza. Udasenya urugi rw'abandi wa mugabo. Udasenya urugi rw'abandi. Kugira ngo bagire ngo nazanya n'umu. Heruha wiriwe. Ega neza. Twari tugize. Muraho, muraho. Twaje two twabukere. Komere, mukomere mabuja we. Komera nyakubyara. Umeze ute? Turaho, turaho, turaho. Aho Mberuha. Naho neza. None sira. Ubundi kubona wigabye. Yakubwiye se? Nyine yabimbwiye. Ubwo twagereye. None se ko mukubisemo ibyera nkaho mugiye mu kiriziya? Twaduciye ahantu turya akazingaro. Twe turahakora, turahakora. Fata n'ako Ndi kunywa. kuvuga ibijanye n'izi myambaro mukubisemo. Iriya nzira ducamo se nuzi ko ari irimo umukobwa Oya, wewe nzarambagiza? uhite byihorere. Irimo umukobwa nzarambagiza. Ese ngo nta mugore ufite? Wowe umaze iki? Ko bikira. Uri kujya ashaka uwa kangahe? Ariko yaragiye. Mubwire. Hari za Mukunda, hari Ferekura, hari Dansira, hari Mukesha. Nde? Ahubwo dore uwo bazagutsinda. Doroteya nuzi ko ataha muri Doroteya niwe bazagutsinda. Kandi ari we watumye nambara k'umweru kugira Kugira ngo ngo nawe wamusenyeye urugo. Mugenzi ngo Doroteya yaramucuye. Ubwo rero icyatugenzaga ntabwo ari ukumbaza. Ariko murahwanyije, muransinsibiranyije. Umva mukecuru we. Ndakumva. Urwo rutoki ni hafi no mu makawa. Ihara kwa Nyirangeragere. Ah, yego. Hari ahakurya. Ni natumvishije nabi. Uyu nayabimbwiye ngira ngo hano hirya ku munara. Oya. Urabizi ko ku munara muhafite hegitari 100. Yose nayiki? Amagambo yose na ahubwo se yakudutumyeho. Nyine yabimbwiye yagiye mu Tugire rero duheze twese. Oya nyine. Rero twirukanye. Rero muje murareka tuganire. Databuja se ari he? Ariko yakubwiye ibigwi byacu mu bijyanye no guhinga. Ibyo ndabizi. Kandi noneho kuva bari icate nje nta mbogamizi mba mfite. Habe. Yego. Cyane ko muba muzi neza ko uhinga mu kwadasigana. Ubwo rero yagiye kumotara. Ntabwo ari hano. Ariko umumotari umazemo igihe. Abumazemo igihe none. Bibaha amafaranga. Bibaha amafaranga. Kuva na kera do. Uzijya yigiye moto. Reba buriya ise twabanye ku nkiko z'igihugu. Twasangiye umwami dusangira igitaramo amata n'imihigo. Ni mama y'Imana. Kurinjira mu buzima bw'umuhungu. Tawaje kuyavaho. Uzibyo nasabuka ku kijanye n'imihigo. Hari mananaga tugeze mu mahina. Nta n'umwe wategaga undi. Ariko ngisyo Reka turasekuye. Twagera twari turi mu kazi twagira tugakora. Isiko ruteza ngo na ndatabuko ngo bacanye kunda. Areka iranya na imbwa ngo ni papa. Kuri amavuna muheto. Ntekereza ko data yotsaga igikerisha akirya dukanuye amaso. Nje na mama. Nawe wumvaga ushakaho. Wumvaga nawe ushakaho. Yotsaga inzoka akayirangiza ngo umutwe gubaga mu buma nibwo yaheraga hari kujya. Ngo nangahe sika damwumvikanye. Twari twavuganye 25 ukarenzaho n'andi 50 byo kubikuza. Murongeraho agasuka. Arashyiraho 5 byo kubikuza. Oya, shiraho 10 ryo kubikuza batabikuza. Banga baha mu ntoki. Urayashyiraho n'ubundi kuko dushobora kuyabitsa. Mbabati. Tukazakenera kuyabikuza. Rero mwe kujaja murakunda kumva mwarya inka nka nyirayo. Uri kumva neza? Bafitiye ibiraka birenze kimwe. Yego sha. Naga amatafari yavuze ngo mugarebe mugadutundire hariya ku isantiri kwa Rugema. Turajyana he? Hariya kwa Rugema tugiye kuhubaka akaduku tugiye kuhubaka kwa Rugema. Tugiye kuhubaka akadukuru. Kwa Rugema. Yego. Ufite 800,000. Mwatwanya n'imbwa waje waca amafaranga. Magana wowe wakukobwa ngo kirakagikore kuri magana fasha. Vuga 800,000. Ai! Bakatora mama. Mugiye kugubakisha he? Mubwiye ko ari kwisandire yo kwa Rugema. Kuri ya butike. Tugiye kubaka inigizi. Patana. Patana. Tumuce zingana. Bari. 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 1 2 Amatafari 314. 314. Garakomeye ntabwo gameneka ubusa. Garakomeye mwa. Itafari kurigeza kwa Rugema ni amafaranga 10 niba murakora ico kirakikore nyamwe mutaragikora mwiherere. Angahe? Sura mama. Angahe? 10,000 se ninde wahembe? Amafaranga 10 ku itafari rimwe. Ego mwana we. Angahe? 10,000 sha. Ariko ninde se wayemera? Mukadushakira imodoka yo kugatwaramo. Mbo keretse hatarimo bino byatsi. Imodoka. Kanze nkwereke. Turi kubahonga iki? Nangahe rwose hamwe mwagabaze? Ni amatafari 314. Nyine yose hamwe atanga ngahe tuyatwaye? Ni amafaranga 314. Reka dupatanire hamwe tumenye ngo 300 none duhangahe dukubita 25,000. Geregwa 25 itafari ririmo ibyatsi. Uzi uko wasaze? Subizaho. Subizaho yabitwikiye. Subizaho. Ureba abandi amagana ba Elisa ibirirwa bagunzura ibijumba by'abandi hariya hepfo. Bahamagaye nabo baje babikora. Munsi muce turi abashonji ikubikira Mariya. Ariko rero menya dusuzuguritse kabisa. Oya. No. Imaze Dorothea yumvise ngo nateruye amatafari ku mafaranga ari munsi. Tubanatwara n'amafaranga yawe. Ugahura na sheri wanje Generose. Niko yabimena. Wowe ukorera 10. Ngo izina ry'Imana. None reka mubaze. Ubu iyi byeri wayigurira. Reka kumbarira inkuru. Mugende muje gukora. Uwiwanje nataha ku mugoroba ni urabaha amafaranga kuko ni ntabwo udashoboka. None turakora nta avansi. Nimugende. None se ubaho tuvuye kunywa inzoga twe ko baduhaye. Uramenye ko baduhaye avansi y'inzoga ko batatubwiye ayo magambo. Ko tubabwiye ko natwe hari ukuntu nuriye burushete enye n'amacupa 5 sindiye burushete 5 n'amacupa 4. None se ko batatubwiye amagambo nyine ubwo uwo muntu ubibahaye. Dore 25 umutima gutangaga. Nta kindi mbabwiye. Araza gihe kimwe iwawe. Atahaga mu masaha 3:15. Tugende twereke neza ngo turarimbura hehe turakora hehe. Umva rero reka nze nkubwire Geregwari. Umurima gwa Rutobo waragiye ijuru ahingira hejuru ntiwakaragirira zira. Ko ntitwari kumwe mutekeza. Ujambo mutaje amatanga amakuru mabi ku muntu. Uramuntu yemara ubusabusi cyo ni cyambere. Cya kabiri dufitanye inzigo. Icya gatatu muri uriya mugore njye wamuterese mbere. Na Bibiliya iravuga ngo ntukazaje warya iby'ijisho ibiryo by'ijisho ribi. Kuzi ko mwari mufitanye amaziri washaka gukora yute. Ruhara. Tugende twereke urwo rutoki. Yego. Irwirinde ubone hejuru kuko mfite icyo nzarumaza. Ruhara ntabwo yanyobora. Ntabwo yanyobora. Reka manze mbe shefu. Ninje shefu. Nuraba shefu gute? Reka genda wishe. Kwandika no ntabyo nzi. None urashefa gute? Biraza mu kwandika insina. None wamenya warimbuye insina zingahe? Narimo kirabiranye. Tugende. Ukora mu kwanje ntabwo ari ugupfa gukora. Baba bakubwiye ariko buriya ku kantu ujye ukumva. Muratwibye ujye kumva n'undi munsi ntago. Kibamwongeye n'agasuru. N'uwabi nkoko nabadenda. Tugende. Ubwo turamanutse. Ngare ubuzanye aho ngaho 5 tunice kwa ferekura ugavuga muhana. Ibyo 5 ngo nibyo kumarira. Dufashe inzoga. Birandeba se? Nusi munga biragenda gutura mugore ukubonye. Twanaye mu nyuma. Biragenda birese nayo iwanje niziritse ku rugo. Biragenda bite biragenda n'amaguru bigaruka na lifuti. Tugende. Nasi naho. Nasi izi nsina rero dore ikintu kirabikora neza umuti gwa nyako. Insina zose reka tuzirimbure muzatera izindi. Reka subiza iryo jambo ahuri. None kuzihingira si nje n'ubundi rero uyu muhungu mwe mwaramubwiye ikiraka ibintu yaje ari kuvuga yari kuvuga ibintu bitikumvikana neza. Yuko muri butugeze nano. Nje yambwiye ko ari rwa rutoki rwo kuja kurimbura rw'ingaga rwuzuyemo kirabiranye. Ntabwo urenze ko ari ngibyo kwikorera ifumbire turi kurizana ku nsina. Ahubwo se reba imyunyu ya nyamanza yuzuye mu toto. Imyunyu ya nyamanza ubebebe na byose si hari ikisuka idakoraga. Ariko rera amaso oya murongeraho. Rero ipatara rigiye guhinduka. Amaso n'amoro. Oya amafaranga agarahinduka. Nanjye yari yambwiye yuko ari kugarukira kuri uyu mwumba. Ntabwo hari ahari harimo. Yaje kuhakoreka se ni hari harimo. Ndetse ko inkuru yaje yahambwiraga nkahumva atekereza. Ndetse ntabwo ntekereza. Ntabwo ntekereza. Kandi dore ziriya Insina za kirabiranya ni uko uzirimbura, mukazirambura, yongeye yambwiye kirabiranya. Mukazitaba. Ifumbire ntiyari yayimbwiyemo. Ifumbire mugomba kuyirunda. Ingingo bigiye bijya ageze aho iherereye Katuvugane none nta bushake. musarani agira. Katuvugane bushake. Iyo ngiyo. Numva rero muragira 30,000, mwe mwavuganye 25. 35. Irorerere, mwirorerere. Ngaho. Igendere. Nimutahe rwose. Sa wabyihorera. Nyine nawe none si mwa umva si nyine. Oya, dore gwa wikisubiraho niba batagira Biyonya nayo. 8. Formato no. Dore izi nzuzi zanje. Kanda. Nta kuzikomeretsa. Reka nkwere. Iri teke nta kurikora. Urumva ko harimo na condition. Shiraho 3000. Condition nk'izi kuzimu, shyiraho 5. Shiraho 3. Mbone nimero z'ibirenge byanyu, namwe mudashobora kumpingira. Ngaho shyiraho 3,500. Ariko ngo byiki? 5,000. Hava hacu mbona we ntuzasuzugurwe guca n'umuntu umukecuru wo gusuzuguranwa. Igendere, igendere. Dore ngira uko agenda iwacu si. Igendere. Ku muganga agende, bino bintu tura umva se. Oya nyina, nawe se yabona se abandi bahahinga muri ubwo siko akomeje. Umva, nimumvira mu muriro. Akomeje. Watwinginze tutarisubiraho. Wadutereka nyama. Kwinginga narayicaye. Nyama ndi wowe napfukama, wadupfukamirara. Watubwira tukakubabarira. Umva ye, reba. Basi umva mukecuru, umva yawe, umva, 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 umva. Ariko si mwabantu mwe muri bazima cyane. Akayira kajya kurwina ntikazakibangane, ayiwowe ya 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 ya. Uzi igitekerezo nungutse yazi? Nunguze igitekerezo cyo kuzana abakozi natwe tugashyiramo tugakoresha kuko dusaze. Wanyeneye imbwa, urabazana ubahembe. Dusaze nta muntu dukoresheje. Ejo twanyweye angahe? 20. 20. Ubwo umunsi mu gitondo? 13. Twashyize hano umurima tukanga guhinga ngo tujye kumanza kwica umwaka, tukanywa amacupa 3 None na burusheti. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni iki? None ubu ngubu tuvuyeyo saa 5, twanywera angahe? Ubu tuvuyeyo aho tunywereye. Uribuka ko nkuyoboye ndi gapita? Mbo ndabizi. Ndi gapita. Rero ntukambwire, ntugashake kunyumvisha yuko nkoresha nabi. Ahubwo ikintu kigiye kwaba. Ni njyewe nkuyoboye, ntabwo unyoboye. Kugira tudakora ibintu mwana tutari kumva neza, tutari kubara ngo tujere, tuje kubaza uriya mugabo ugore ku kabari atubarire ngo tugeze mangahe, ibindi nibwo biraza have. Ahubwo wa mugabo kwanza reka yaduhe yose twe tumenye ngo twangaje abakozi, ariko dukoreshe natwe. Reka tumanze tujye ku kabare tubarishe amadeni ngo ugabaye angahe, ibyo bindi nibwo biraza. Ega ntabwo ari menshi. Avesha. Noheri nziza, Noheri. Namwe baturage muririmbe mwese, mwishime munezerwe, uyu mwaka mwiza yadutashemo, bonane w'isi yatuvukiye, haleluya haleluya. Umva wazanira ibindi wowe. Ye none isazi. Tubwiye tugeze muri angahe kuva twatangira ejo? Mureke mbabwire, mwaraje mu mwera bwa mbere 20. Yego, urabitubwiye. Murayazana simwayazana, muragaruka mu mwera 13,500. Kandi databuja yagiye kumotara. None se ikibazo ni iki? Nyine buretse ayo yose mwari mwambwiye ko murayazana. Nutinya n'umuntu uri mu kazi. Amafaranga yose mugeze ni 65. None se tumubwire si twakuzana ibipapuro by'ubutaka si ubibitse? Ubwo butaka hari ubwo nigeze ngutuma ko nagutumye amafaranga yanjye. Ahubwo nyine urabibitse, twabiguhaye nk'ingwate. Gusubiza se? Oya. Uzi ko muje kunyishyura. Weho ubibitse ugira ikibazo. Izi mwanyweye. Ikibazo mfite. Izi mwanyweye zo ntabwo muraza kuzishyira ngo muzishyurire. Ese amarangamuntu gacu ngo ntugafite. Wambarije mucoma niba dotera moye wa mutoye. Mucoma byose nabishyizeho. Amafaranga yose mufitiye. Nabaye bose hamwe. Ni 80. Muze nizere ko muravanga muyamaye. Ayo mafaranga kandi mwarayanyweye. Amakarazora we kumana kuko ni igiki nakoze cyo mu rugo umudugudu cyo kugira ngo abari cyo neza. Ihene yanjye ejo bundi irapfuye, inka yanjye irapfuye, sabukwe imodoka iramutubuye. Mabuja, ngo ni iki kibaye? Bigenze bite, mabuja? Uwiwanjye imodoka iramusandajije, ubu turi sayashiwika, niyo bajanye umurambo muri moroge we. Ahise agwengera se? None se ingingo ze zose bazijanye mu mufuka, umutwe guri ukwagwa, amaguru gari ukwagwa, amaboko gari ukwagwa. Umva yewe birinduka, gabanya amarira, reka abapfu bahamba abapfu babo, bamusandaza batamusandaza, manzi uduheze amafaranga gacu, nta soni.